Amereza inka ubwatsi, ameza imboga zo kugaburira abantu kugira ngo abakurire umutsima mu butaka. Kandi ngo umutsima uha imitima y'abantu gukomera. Zaburi 104 umurongo wa 14 n'uwa 15. Guteka ni umurimo w'ingenzi ariko udahabwa agaciro nk'ako wari ukwiriye. Abantu bamwe bigira kuba abadozi b'imyenda, abandikisha imashini, abasoma bakanasobanura inyandiko, ababitsi b'inyandiko cyangwa abigisha. Bumva ko bari ku rwego rwo hejuru cyane ku buryo batakwicarana n'abakozi bo mu ngo bashinzwe guteka. Bene ibyo bitekerezo byagiye bikwira mu nzego hafi ya zose z'imiryango y'abantu. Nyamara umutetsi afatiye runini urugo, ategura ibyo kurya bigomba kujya mu gifu, bigakora umurimo wo gukomeza ubwonko, amagufwa ndetse n'imikaya. Ubuzima bw'ingo zose z'abagize umuryango bubeshejweho cyane n'umurimo we hamwe n'ubuhanga awukorana. Kwigisha abantu uburyo bwo guteka ibyo kurya bigirira akamaro umubiri ni umurimo w'ingenzi. Umurimo nk'uwo ni ingirakamaro cyane kimwe n'undi wose. Benshi bagaburira abagize imiryango yabo ibyo kurya byatetswe nabi, bitewe n'ubujiji no kutamenya guteka. Ibi bihita bimerera nabi ingingo zishinzwe urwungano ngogozi, kandi bikarema amaraso mabi mu mubiri. Ingaruka ni uko umubiri ugaragaza ubwinanirwe bitewe na mikorobe ziwinjiyemo, bikaba byakurikirwa n'uburwayi ndetse rimwe na rimwe bigatera urupfu. Dushobora gutegura ibyo kurya byiza bifitiye umubiri akamaro, byatetswe mu buryo butuma umubiri ugira amagara mazima kandi bikaryohera bose. Ni ikintu cy'ingenzi cyane kumenya guteka neza. Guteka nabi biteza umubiri indwara no kumererwa nabi. Imikorere y'umubiri irabangamirwa n'umuntu ntabashe gushishoza ngo amenye iby'amwuka. Mu murimo wo guteka neza harimo iby'iyobokamana byinshi ku buryo mudatekereza. Ibyo kurya bidakwiriye kandi bitetswe nabi bihumanya amaraso, kandi bigaca intege ingingo zirema amaraso, byangiza imikorere y'umubiri kandi bigateza indwara, kuko bigendana n'uburibwe bw'imikaya no kugubwa nabi k'umubiri. Abahitanwa n'imitekere mibi babarirwa mu bihumbi n'ibihumbi. Ku bituro byinshi hakwiriye kwandikwa ngo yazize ibyatetswe nabi cyangwa yishwe no kwangiza igifu. Mu bugiraneza bw'Imana yatanze ku bwinshi ibituma ibiremwa byayo bikomeza kubaho mu munezero. Amategeko yashyizeho abaye yubahirijwe yarinda abantu indwara no gupfa bakenyutse. Ntabwo ari ngombwa guteka ibyo kurya byinshi cyane, ariko nanone si byiza kwishimira guteka ibyo kurya bibuze intungamubiri, haba mu bwiza no mu bwinshi bwazo. Nta muntu ugomba kwibwira ko guteka indyo nkene nta kibazo biteye, ngo yumve ko icy'ingenzi ari uguteka kugira ngo abantu baryoherwe gusa kandi irari ryabo rinyurwe. Benshi bacibwa intege n'uburwayi, bagakenera indyo ikungahaye ku ntungamubiri, indyo yuzuye kandi iteguwe neza. Guteka indyo nkene ni ugucogoza buhoro buhoro imbaraga z'imibiri y'abantu ibihumbi n'ibihumbi. Niba ibyo kurya bidateguwe mu buryo bwiza kandi bufitiye akamaro umubiri, ntibibasha guhindukamo amaraso meza ashobora gusana ingingo z'umubiri zisimbura izamaze gusaza. Abantu bose bagomba kumenya akamaro ko gukoresha imbuto n'imboga mbisi. Amatunda, ibinyampeke n'imboga biteguwe mu buryo bworoheje biba ari ibyo kurya birushije ibindi kugirira umubiri akamaro. Bizanira umubiri intungamubiri kandi bikaba ubushobozi bwo kwihangana n'imbaraga z'intekerezo bitaboneka mu byo kurya bikabura umubiri. Tugizwe n'ibyo turya. Niyo mpamvu mbere y'uko urya ukwiriye gutekereza icyo ibyo ugiye kurya biri bumarire umubiri wawe. Urunyanya cyangwa se tomate rwifitemo vitamine A, C na K, rwifitemo kandi potasiyumu ndetse na lycopene. Niyo mpamvu kurukoresha bifasha muri ibi bikurikira. Gukunda gukoresha urunyanya ku ifunguro ryawe bituma urugingo rw'umutima rumererwa neza. Gukunda gukoresha urunyanya kandi bikurinda ibyago byo kurwara kanseri zimwe na zimwe, nka kanseri ya prostate ku bagabo, kanseri y'ibihaha ndetse na kanseri y'igifu. Gukoresha urunyanya kandi bifasha mu gutuma umuntu agira uruhu rwiza. Bifasha kandi mu gutuma amaso amererwa neza. Ikindi ni uko gukoresha urunyanya bituma ingingo zishinzwe igogora zikora neza. Dore icyo ukwiriye kuzirikana. Ubuzima bwiza ni ubutunzi. Ubutunzi dufite bw'igihe gihita, ubu nibwo butunzi buruta ubundi bwose.